Yes, reka mbahe ikaze kuri Zara Magazine. Aha turi ni kuri Kigali Convention Center aho twitabiriye Rwanda International Movie Award. Uyu mugabo turi kumwe ni umwe mu bantu bari nomine muri no award. Tugiye kuganira tubwire byinshi ngira ngo muramuzi mwaramumenye muri filime zitandukanye Shafi. Muri iminsi afite filime igezweho yitwa Gashugi iri na nomine muri ino award. Shafi, amakuru yawe? Amakuru ni meza. Kwabuza mugabo. Ewa, ndahari kabisa nta kubura, ndahari ahubwo nimbo ndakora cyane meza fresh. Ndahari. Nawe uri umwe mu bantu bari nomine muri Rwanda International Movie Award kuri filime yawe ica kuri YouTube yitwa Gashugi. Wabyakiriye gute kuba nomine? So nabyakiriye neza nk'ibisanzwe, burya kamemba hari igihe utatungura kubera ko ibyo wakoze biba byivugira. So ntago nava ko nabaye natunguwe cyane. So navuga ko nyine byari byiza, ko none na bien sûr nabyo urabyishimira nk'umuntu nyine warakoze, kavuga ati wow, buri ibyo nakoze byibuza ari abantu babibonye. So ni ibintu byiza cyane. Yes, gira ngo urumwe mu bantu bamenyekanye muri filime zitandukanye, yewe mu minsi ishize uranasezera uvuga yuko utazongera gukina. Abantu batungurwa no kukubona ugarutse uri Gashugi, byagenze gute? Perfect. So icyo navuze cyo nasezeye muri acting. Wakwibaza se kucyo nasezeye muri acting kandi na project kaba igihari. Hari project nani mfite ziri mu bubiko, navuga ko nani mfite zo kugira ngo nsoze ndangize, noneho ubundi mpagarariye ninjire muri production gusa. So ntabwo nasezeye muri cinema full, ariko nasezeye muri domain ya acting. Yeah. Ya, iyo uganiriye n'abantu benshi bakunze imikinire yawe n'uburyo ukina, ntabwo bishimiye icyemezo wafashe. Ubundi ni nk'iyihe mpamvu watanga wafashe icyemezo cyo kuva muri acting kugira ngo na wa muntu utarabyishimiye wenda yumve ko ari impamvu yumvikana? So byaramvunaga ku giti cyanjye, burya iyo uri muri domain ubundi ku giti cyanjye ni producer. So rero iyo ubonye ibintu byinshi bikuvanga bikakuvuna, tuvuga ati byose reka mfate icyemezo kimwe ngende muri uyu mujyo, nibwo niyo mpamvu rero nafashe umwanzuro wo kuvuga ati reka njye muri production, then mita ndeka kuvuga ngo njye muri acting. So navuga ko hari abo benshi training aba actors, so uruhare rwanjye ni kuzatanga muri acting, nzaruhabane numva ko ndacyahari, ntaho nigeze njye ariko acting numva nimo ngenda nyisezeramo gake gake. Yes, Gashugi ni filme navuga yuko iri kugenda ifata imitima ya benshi muri iyi minsi. Iriya projet yajute ko ni projet abantu benshi bari gukunda, ni iki wayivugaho? So well, ni filme nziza navuga ko ikoze neza, yanditse neza, iteguye neza. Ni projet navuga ko yari imaze imyaka igera muri 4. So ni na filme yateguwe cyane by'umwihariko, turafata byose reka tuyitondere ku giti cyacu, ntago tujye dufata system yo kuvuga ngo tujye wenda kuyereka abanyarwanda wenda ngo dutake ibintu. Ibyiza ni uko umuntu abona ko byibuze cya kintu kimeze neza, kinakoze neza, byibuze umuntu akakira akavuga ati byibuze kikoze neza. So ifite story nziza, ikoze neza, amajwi meza, amashusho meza. Nuva twese icyo twifuza ni uko abanyarwanda bayikunda bakanda subscribe, bakareba ibyiza byinshi bitandukanye turi kubategurira muri Galaxy Media Production. So navuga ko ari projet nziza kandi imaze igihe kandi ikoze neza, nababwira ngo mukande subscribe kugira ngo mutishyire kugira ngo ibyiza bine imbere. Ya, iyo umuntu arebye iriya filime yawe abonamo amasura mashya menshi. Na navuga yuko nta bantu benshi dusanzwe tumenyereye muri sinema barimo. Umuntu yavuga yuko uri muri gahunda yo kugaragaza abandi bakteri bafite imana? Of course, yes. So navuga ngo nibyo cyane, ni ukuvuga ngo mfite casting center, mfite Galaxy Casting Center iri muri Galaxy Media Production. So abakinnyi ukoresha byibuze 90% ni abashyashya. So hari igihe usanga tukibaza se kuki tubona amasura abantu benshi bashya ariyo bakomeza kwigaragaza, nta bandi actors bahari hano mu Rwanda bashoboye. So niyo mpamvu nagize initiative yo kuvuga reka rating Galaxy Casting Center mpita nyishyiraho. Ndavuga ni byose reka nshaka impano nshyashya, barahari abakinnyi bashyashya kandi bashoboye, mpita mvuga ni byose reka nshyiremo abakinnyi bashyashya kandi bashoboye, barahari. Kugeza ubu ngubu rero abakinnyi ngenda nkorana muri projet nyinshi zitandukanye, ndi gukora filime Gashugi, ngiye gushyiraho indi yitwa Ruharwa, ndatangira shooting mu byumweru bibiri biri imbere, ndimo no gushaka abakinnyi bandi buzuzamo kugira ngo byibuze dukore byibuze akazi gashoboka. Ntabwo nifuza kuba nakora n'abakinnyi wenda basanzwe bagatinga, nabwo ni beza nanabashima kandi ndabakunda, ariko hari abantu babamaje kugera. Ukibaza se tuzazamura abandi bahanzi gute, tuzazamura abandi bakinnyi gute? So ni muri ubu buryo nashatse gukora, iyo nkoze projet byibuze ngiye 90% baba ari abakinnyi bashyashya, niyo system mfite ugeze ubu ngubu. Yes, tugana ku musozo w'iki kiganiro cyacu. Umwe mu bantu bafite izina rikomeye muri sinema nyarwanda, ndetse baba bavuga ari kijyana kuko ufite igihandu uyoboye kandi gisa nkaho gifite imbaraga muri sinema. Sinema nyarwanda uri kuyibona ku ruhe rwego, harabura iki kugira ngo igere ku rwego rurenze urwo uri kuyibona uyu munsi? Icyo kibazo cyo kimbaje nasubiza nk'ibintu byafata nk'isaha, ariko ndakubwira mu magambo abiri cyangwa se ndakubwira mu munota umwe. Hari byinshi bura kugira ngo filime nyarwanda zitere imbere. Ikintu cya mbere, abanyarwanda first of all banze bakunda iby'iwabo.
icyo ni kimwe ukunda iby'iwacu ntugafata filime y'inyarwanda kugeza isango igeranye na filime y'inyamahanga yankunda gutanga urugero abafaransa bamaze imyaka 50 basara buri ngo kugira ngo bake sinema yabo kugira ngo bake filime zabo zigire ku ruhando mpuzamahanga cyangwa se kurevo bifuza ariko twebwe turakora tumaze imyaka igera muri ingahe ntabwo iraba myinshi tuzi neza amahano yabwirirwa na Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda hari byinshi bashubiza inyuma ariko twe turimo turiyubaka rero ntibakajya bafata filime z'inyamahanga ngo baziranye na filime z'inyarwanda so numva ko ari ku giti cyacu aracyarigiye kugira ngo tugereho ikindi cya kabiri byibuze abantu nibamara gukunda made in Rwanda ibyacu ufata umwanya akawereza agasobanuye kugira gute so ntabwo ari bya bintu navuga ko byibuze twagendera kugira ngo tuzagera aho tugera so ukunda ibyacu ikindi kandi umuntu abanyarwanda cyangwa se n'abandi bakoresha ibihangano byacu bakamenya uburenganzira bw'umuhanzi ibyo nabyo bizatuma byibuze twiyubaka so ni byinshi kandi n'abandi barushimusira abadiske bana bakunda kwita barushimuse kuko bafata ibitari ibyabo ugasanga umuntu yabaninze filime yawe harimo n'abazicuruza by the way ugasanga bafite gashugi ntarayibahaye bakadonga kuri internet bakagenda bakagira gute bagacuruza so ibyo nabyo rero ni bya bintu nabyo bituma ngo ugasanga byibuze kugira ngo dutere imbere turacyasubira hasi so ni ikibazo gikomeye ariko bura icyo nasaba ni ukuvuga ngo leta nibishyiramo imbaraga ikadufasha byose tuzagerayo nta kibazo murakoze cyane namwe